Shalom, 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 nshuti, twongeye kugaruka tubasuhuza ngo shalom, tubahobera ngo amahoro, urukundo biva ku Mana bibane namwe natwe twese. Amen. Ya igitondo cyiza kuri buri wese aho uri, waba uri uwo mu majyaruguru, waba se uri uwo mu majyepfo, iburasirazuba n'iburengerazuba, ndetse na muri mo. Turabasuhuje twifurije amahoro y'Imana. Na muri mo ni mwo, mnavuze muri mwo. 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 Mo ni ukuvuga ubwo nyine mo ni yes. Abo muri mwo turabasuhuje cyane tubabwira ngo shalom shalom, rukundo, amahoro, imigisha iva kuri Nyagasani nibyo tubifurije. Turabasuhuje rero. Yewe we do uravuga iki? Babwira ukuntu izuba ryatse. Shalom shalom nshuti zacu, shalom bavandimwe beza, shalom bwoko bw'Imana, abantu bose barayikundiye cyane ikaduha kwiberaho mu gihe nk'iki. Aho urabona bitaryoshye? Mva biryoshye cyane. Biraryoshye. Turabashuhuje rero cyane, turavuga ngo amahoro amahoro amahoro. Muri buze kumva amajwi, ijwi ryanjye riri hasi ukuntu izuba ryavuye mu ijwi, ijwi ryavuye, izuba ryavuye, harashyushye mu muhogo. Mwana we birashyushye, birashyushye we, birashyushye byatse. Ariko turashima Imana, ntabwo turi kwinuba. Oya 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 oya, tuba tubikeneye. Igihe tumaze turi mu bukonje cyari gihagije cyane, rero n'iri zuba ryari rikenewe. Tugomba kubimenyera, tugomba kubimenyera. None mumeze mute rero? Aho ngaho gute? Mukanyatsi bite muri pasiparumu? Abantu bataravuka muri pasiparumu bimeze bite? Nibatubwire n'ukuri. Ariko namwe izuba ryabaviriye. Turishimye rero, turishimye kongera kubona umwanya wo kuvuga. Burya umuntu ukiriho ugifite uyu munwa, vuga. Ugiriho ugifite uyu munwa, vuga. Yes, upfa kuvuga ibifite umumaro nibyo byiza, kuko nudafite, nutavuga, nuvuga ibidafite umumaro nawe aravuga. Ari nayo mpamvu turi aha ngaha tuvuga ngo ese ibyo tuvuga byose birakwiye cyangwa ntibikwiye? Ibyo dukora byose birakwiye cyangwa se ntibikwiye? Ni kwa kundi umunsi ku wundi, ni amahugurwa ya buri munsi. Mu muryango bimeze bite, byifashe bite? Iyo muri mu kuvuga muravuga ibiki? Mugambaci. Ibyo mubikora, ibyo mukora murimo kubikorana gute? Hari indirimbo nibutse yuriya yitwa, harya yitwa Mugabo. Oya, yitwa nde? Na ngo ibyo mukora byose mubikorana urukundo. Yemwe bene data namwe bashiki banjye, murakana mugira amahoro, ntashyo mbahaye muhore mwiteguye, byo mukora byose mubikorana urukundo. Ya, ntabwo nibuka neza keretse ndebye, ariko ayo magambo. Yeah. So nari mvuze ngo ibyo dukora byose tubikorane urukundo, ibyo tuvuga byose tubivugane urukundo. Niyo mpamvu nari mvuze ngo aho mu muryango bimeze biti. Ubu twicaye mu kanyatsi turavuga ngo ese byaraye bigenze gute? Mugabo nawe mugore byaraye bimeze gute? Umukazana na nyirabukwe bimeze bite? Umukazana na nyoko bukwe bimeze bite? Nyoko bimeze bite? Nanjye vuga nyirabukwe n'umukazana bimeze bite? Abaturanyi mumeze mute? Abasaza n'abashiki mutura mwadikanije bimeze bite? Abavandimwe mwagabanye amasambu y'ababyeyi bimeze bite? Abavandimwe mwagabanye amasambu y'ababyeyi kandi ababyeyi bakaba barigendeye mumeze mute? Mubibanyemo mute? Murimo murabisangira mute? Ese biri mu rukundo? Cyangwa biri mu kurura n'ishyira? Bimeze bite? Urukundo rumeze rute? Iyo tuvuga tugifitiye umunwa, tugifitiye ubwonko butekereza, ibyo dutekereza bimeze bite? Turatekereza mu nyungu z'umuryango rusange cyangwa ni njyewe? Ni njyewe, ni njyewe, ni njyewe, ni njyewe. Ikivu cyanjye n'icyuzure cyawe ntacyo bimbwiye. Nushaka urarira amazi ya ruhurura. Ya ni mu muryango rero tuba twibukiranya ngo mwaraye mute, ntimwaraye mutongana. Abaraye mutonganye bwakeye bimeze bite? Gutongana tubyemere ko byaba. Turabasuhuza abantu baraye batonganye. Abaraye mukubitana inkokora ngo wowe. Kuba byabaye reka bibe bwa mbere n'ubwa nyuma. Oya nibishaka bye kuba ubwa mbere n'ubwa nyuma, ahubwo reka tubahe chance, reka mbahe chance. Ubundi byakabaye kuba ubwa mbere na nyuma nkuko ubivuze nibyo byiza, ariko noneho reka tuve mbambe ngo ntajya ngo ntabyuka ngo yuzure ingobyi. Ahubwo mwabyutse mute? Mwabyutse mwabirangije mu rukerera musabana imbabazi mbere yuko mutangira umunsi, cyangwa se na n'ubu ngubu iryinyo ku rindi ijisho ku rindi? Ubu wasanga hari abantu bareba batonganye, noneho mu kubyuka umwe agahita aciye iburasirazuba, undi agaciye iburengerazuba, urumva bakaba batarimo no guhamagarana, kandi dore telefone zo zirahari ubu ngubu. Ariko uwagiye iburasirazuba ushobora no kugira agatima gafite umuginga warayungiriye nabi, reka mfe kumuhamagara. Burya agatima karaza shere. Iyo abantu bashwanye gutyo hari ukuntu bigera bakavuga ati sha reka nubwo cyananiye ariko ni ikigabo cyane, nubwo gihora kinca inyuma, nubwo ariko yewe reka nta kundi nyine niko zubakwa, ariko niko zubakwa, reka mfe kumuhamagara mubaze. Hariho n'ababaho babanye ari mu buryo bumeze nko guhakwa. Mbaye se ntagaruka se ko yambwiye yuko atazongera kungurira igitenge, yamaye warning. Hariho abagabo baha warning abagore babo. Ibi bintu nziko akamubwira ngo ndagutunze, ndakugaburira, ninjye bishyura school fees z'abana. Gute? Akakubwira ngo ikitabuze mu rutoki ni amakoma. Icyo nacyo ni ikindi, ni ishami ku giti. Urumva icyo ni ishami ku giti. Reka tuvugishe ukuri, nk'umuntu nyine wenda mwashwanye kubera ko yaguciye inyuma, nyine ukavuga uti ndabizi n'ubundi yanciye inyuma, n'ejo yagenda arabafite, arafite ahajya, none rero niko zubakwa, reka mfatire n'akari gasigaye katagenda. Ngo izo ni za zindi zitaba zo mu manegeka. No umva se noneho sha akabaho umugore ameze umugore akaba avuga ati yewe reka ntakoma rutendere, reka ntakoma rutendere. Noneho umugabo akaba yaramubwiye ati ndakwiyamye, ndi umugabo, naragushatse, ndagutunze, stock ihora yuzuye, firigo iba yuzuye, ufite ibyo kwambara, abana ntibakubaza school fees, ndishyura, urumva mitiweli yawe irishyuye, ufite n'imodoka hariya, cyangwa se udafite imodoka nakuguriye inka, cyangwa se nakuguriye n'ingurube, burya n'ingurube n'itungo, urumva donc nta kintu ubuze. None urampagarika, urangenzura ute? Icyo ubuze ni iki? Windebaguzwa aho ngiye, unshyiraho ingenzi, umpamagara, uranshakaho iki? Uzi icyo kintu ukuntu bacyita se? Ni ukuvuga ngo icyo gihe uba wafashe umugore wawe nka property yawe, kumva kandi ikibanza cyawe n'ikibanza nyine nk'aho asete yawe nyine, ikintu waguze, ikintu nyine igikoresho. Ibi bintu rero byanahozeho kuva kera, ari nayo mpamvu habayeho ko abadamu bahaguruka bagaharanira uburenganzira bwabo, nabo bagaharanira yuko women right is also human right. So kandi cyane cyane ku isi hose, ntabwo ari ukuvuga ngo wenda ni mu gihugu cyacu cyangwa se igihugu runaka, hoya ni ibintu byahozeho kuva ku isi nyine, isi ariko bimeze. Ariko ubu burenganzira abadamu batangiye guhaguruka kubuharanira nyuma y'intambara. Ariko buriya ni abadamu bonyine bahagurutse kubuharanira cyangwa? Ya n'abadamu ntabwo ari bonyine, ntabwo mbyemeye. Umva sheri, n'abagabo bo bafashe iya mbere. Abagabo baza kubumva nyine, kuko urumva kuva na kera umugore ntiyari yemerewe no gutora ku isi. Ntabwo ari ahantu, ntabwo ari iwacu gusa, ntabwo umugore yari yemerewe gutora, ntabwo nta kintu na kimwe umugore yari yemerewe. Ariko noneho barahaguruka barabona no kubera icyo ubundi twebwe ntabwo turi abantu nk'abandi, ntidufite uburenganzira kuri iyi sosiyete turi kubaka. Ngize igitekerezo ntarakibagirwa. Buriya ndashaka kuzabaza ni umudamu wabitekereje, byaba ari byiza kurutaho igitekerezo cyaravuye ku mudamu akavuga ati uzambwire nzanakwereka, nzabakubwira abadamu bafashe iya mbere. I know that. Ibyo ariko ndavuga kugira ngo bisakare, buriya nta bagabo nabo bagize bafashe inama bakavuga bati ariko ukuri ni uku nguku. Iki kintu ndi kukubwira ni icyemezo cy'abadamu bafashe, bashyizemo n'ingufu nyinshi, bakora movement. Yeah, that's good. Yeah, ni amateka dukomeze. Yeah, twivugire muri rusange. Rero ntabwo umugore agomba kuba property yawe. Kuba waramukoye mukabana nuko mwakundanye, mujye iki kintu mujye mukibuka, kandi ngo ababiri barutumwe mwarabanye kugira ngo mufashanye, agire ibyo akuzuzaho nawe ugire ibyo umwuzuzaho. Ntabwo rero ari ntabwo ari igitiyo waguze ngo ujye uyoza imyanda, waguze kugira ngo ujye ugikoresha icyo ushaka, umubwire ngo ca hanyura aha, cishwa aha, ya ndirimbo ya ntuza ngo cishwa aha. Ntabwo ibyo rwose bikwiriye. Mu magambo makeya reka nkubwire, uyu munsi ndumva twaganira mu kanyatsi iminota dufite mikeya, tuvuga ngo ni ukuri, ni ukuri, ni ukuri. Ibyo tuvuga tubivugana urukundo. Erega ibi tuzabivuga n'ejo bundi. Kuki si uyu munsi, kuki abantu bashwana uyu munsi ejo bakiyunga, ejo bundi bakongera bagashwana bakiyunga? Ni ukuvuga rero hagomba guhoraho amahugurwa. N'iki amahugurwa? Ni ibiganiro bihoraho, byaba bigaruka ku kintu kimwe cyangwa se ibintu byinshi bigenda byisubiramo cyangwa se bigenda bibyara ibindi, ariko icyo tugamije ni ukujya mbere, dubane mu rukundo. Twe kuba ndumva nshaka umwanya wo tukaganira kubaha abantu, eske nabyita nk'insanganyamatsiko, tubeho dukundanye cyangwa tubeho twihanganiranye. Wahitamo iki? Ntugisubize. Mu buzima tubeho dukundanye, ni ukuvuga uko tubeho mu rukundo cyangwa tubeho twihanganiranye. Urambwira ngo sinkisubize, ariko icyo nzi cyo nuko nkivuze ko ari ishingiro rero ni urukundo. Niho banavuga ngo urukundo rurihangana, urukundo rurihangana kandi rukagira neza, urukundo ntiruhutiraho kandi rwishimira gukiranuka. Mu kanyatsi mukomeze mugubwe neza, abarya avoka mu ishuri. Ariko turi mu kanyatsi muri pasiparumu zaguyemo harya ubusa umweru w'avoka. Iwacu iki gihe naho harashyushye, naho hari izuba. Okay, turabakunda cyane rata, mukomeze mugubwe neza. Niba ntitubaganirije ugira ikibazo n'uwo muri kumwe, mwihanganirane, musabirane imbabazi. Kwihangana nabyo birubaka, bimwe mu bintu byubaka harimo kwihanganirana, kuko mwahuye mudasa, mwahuye mutarakuranye, mutaravukanye, n'abavandimwe bavukanye bagakurana, bigeraho ko bashwana, birabaho bagashwana. Ariko ntabwo ikibazo ari uko abantu bakomeza gushwana. Abantu twese bahora ari umwana wundi. Yego. Ahubwo noneho uzi ko umwana wundi koko. Ntabwo wari uzi ko umwana wundi. Hoya wari umwana wundi. Umwana wundi. Nanjye nzana umwana wundi. Ubu rero nitwe twaje kugira ngo tugere gute? Twikorere umuryango. Twikorere umuryango, twikorere n'abana b'abandi bahuye. Niyo mpamvu iyo byakomeye ntukivuga ngo ngo umugabo n'umwana wundi, ngo uri umwana wundi, ngo uri umwana wundi, umugore nawe uri umwana wundi. Ariko ibyo bikwiye kugira ngo umwana wundi bikarangira gute? Reka twibere umwe. Amen. Niyo mpamvu njyewe n'inzu yanjye tuzahora turi umwe, twibere ho turi umwe. Amen. Ado Vibes. Kandi tuzakorera Uwiteka. Mukomeze mubeho muri umwe. Turabakunda cyane. Imana ibahe umugisha. Reka tujye gukora ikizamini. Amahoro y'Imana bane natwe twese. Nakagaruka. Ado vibes.